niba wemera ikintu gisa n'umwako afite ahantu bahuye nacyo tu kubera amagambo ye menshi we ariko ibyo byose arabyita ibirego bigamije kumwiciriza ina muri ANC yego none se zuma we yarasetse naje ndashinga irindi shyaka none se wararifite muri ya naje ko buzuma ashinze irindi wese ararifite ariko ubundi abayobozi bo muri Afrika bagiye bava mu nduru y'amatiko uriya n'umushinga amategeko yari ministre w'ingabo nkuko wabivuze n'iki byose akajya mu bintu by'inteko ishinga amategeko akava mu bya za perike neza abaturage bamutumye akajya muri za ruswa akava muri za ruswa ibaze Jonathan miliyoni 10 zivuze nazo yariye muri ruswa none se buriya ntabazihembwara muri Afrika y'epfo ariko se ngo nta wangije narijya muri nari mbonye umbazo yitwa intelligence bureau ribuye muri Afrika y'epfo ariko sintekereza ko bafite n'igipolisi gikomeye niba bakita muki none cyamutaye muri yombi buriya wasanga ariko se kuki utanabitwara ko ziriya nduru zavugiye ko Jacob Zuma nawe bafite amatsinda y'ivuga atari ko barinda banegura ngo nari yeruswa yitwa NIA National Intelligence Agency none bakavuga batari ku bundi abantu biga bangendaho ngo ndezuma ngo nari yeruswa kuko ari amakimbira ashobora guturuka muri ANC urumva bavuga ati Zuma akavuga ati nanjye abona asize mu ndebera akaboko kuri ya mugore urumva yamvugije hinduru ahubwo buriya ntureba ubutaha ni Cyril Ramaphosa umuntu w'inteko ishinga amategeko aba hafi ku muntu wa kabiri umukurikira uko ubutegetsi bwubatse imbeba kandi ry'umuntu iyo Muteteri isuka na Ramaphosa ntabwo azasoza neza kandi Zuma azabakoraho none rero hari ibyo wabanjirijeho mu cyegeranyo nako reka nkavugeho urumva biriya bya Afrika y'epfo na za report n'iki byose yego buriya nubona abantu bo mu gisirikare nka kuri barimo bisobanura ariko negatively bavuga ati ibyo ntibyabaye ibi ntibyabaye nta mbohe mu Venturi ifite nabo babiri bavuga ntabo bafite kandi mu Venturi ntigeze avuga umubare nta n'ikira bivugaho mu Venturi yose nta kira bivugaho ahubwo itangaza amakuru ryavuze abantu benshi noneho Afrika y'epfo iva mu bizina imigani ivuga n'umubare kandi ntawavuze umubare yavuze uwuhe buriya muri ziyatangazo rya SNDF ufite na babiri bavuga ntabo bafite rwose n'ukubeshya bamatekwa kandi nta wigeze uvuga babiri none maruma iyo umuntu yisobanura ku bintu yita ibinyoma aba bifiteho amakuru adashaka gushyira hanze kuko ari fake news ntabwo wabitanga nta nshobora bisubizaho ubuseka nkubaze ubuyobozi bwakwirwa buvuga ku mafuti yavugwa niba koko nta karongo karimo na gatoya kabuhama simvuze ngo se M23 ifite imbohe za SNDF ibihumbi n'ibihumbi ariko trust birabafite buriye bya bidashaka kubitangaza nayo kitabitangaza se twebwe turabyemeza nk'abandi yes nibitabitangaza twe turabyemeza nk'abandi mpamvu nge mbyemeza nagerageje kuvugana na major Wiringoma ni colonel ni colonel yazikoza gati kuko kandi koko nini colonel urumva na ndetse na docteur Oscar Barinda mu rwego rwa politiki ariko nta numwe witaba bage bavuga ko ziriya mbohe z'intambara urumva nyuma yo yuzifashe ukazigaburira ukaziha amata nk'hariya muri masese ya amata ikiba gisigaye ari ukuzikoresha mu nyungu zawe mukamera nk'abagaye ninga nyine tubafitiye abantu banyu natwe biragenda gutya na gutya na gutya ABCD Afrika y'epfo se nticyo basirikare muri Central Africa muri 2012 niba atari na gatatu ubwo nuko bica ariko igahita iguruka ikava muri ubwo butumwa kwirukanka yari mu butumwa muri Central Africa basereka bafashe ubutegetsi babicira abasirikare 10 na bahita baguruka bava muri ubwo butumwa intuza none se uri usanze nka mu Venturi bafite nk'abasirikare 20 urumva ndavuga utari ko yezi imbohe zanyu twe turi nyeshyamba duhe no zamenye no kunywa ni do kuzigaburira birimo kuduhenda n'iki muhereza amafaranga kwanza y'abasirikare banyu bo kurya ariko kandi munamenye ko ubutaha n'utibwiriza dufite uko tuzabigenza nanjye ndimo gushakisha uko ariko kwaba ari ukuhe bati mwirukanke muvanga so ntabwo mpaka nako ntabwo nemeza nanjye abanyafurika y'epfo bamagana ariko nubwo atari ko twakubyemeza ntandi urivugira ubusa byanze bikunza M23 ishobora kuba hari abantu b'imbohe ifite w'Afurika y'epfo yego risemaro ripo ejo Patrick Muyaya katembwe nawe ngo yagize gutya rwose igikoma uwitwa Musenyeri kardinali Ambongo
ngo wavuze ko bari kujya muri Muventura bari kujyanwa nuko keke ya Kongo abari ku butegetsi bari kuyirya bonyine ngo nta nabwo keke iri kugabanywa mu buryo breakitable mu buryo bungana byavuzwe n'umukuru wa w'idini rya Kiriziya w'idini gatolika nyine kardinali Fridore Ambongo yari ari Kinshasa ku munsi wabanzirizaga Pasika agaragaza ko biteye agahinda ko leta ya Kinshasa ishobora kongera kuba nk'iya mbere yateje intambara mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu magambo ye bwite ati mfite ubwoba ko hari guverinoma nshya izaba nayo imeze nk'iya mbere ikaba ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero nuko 70% by'ingengo y'imari ikoreshwa mu kuzamura urwego rwa politike mu gihugu naho 30% isigaye igakoreshwa kuri miliyoni amagana z'abanyekongo. Ati igihugu ntabwo ntigifite uburyo bwo gushimangira politike yacyo kugira ngo gitange serivisi nziza ku baturage bacyo kandi ibi nakaga gakomeye mu gihugu. Arongera aravuga ati rero niba hari abantu bari kujya mu mitwe yitwaje intwaro ntimugire ngo hari ibindi nuko hari ikibazo cyuko cyeki hari batayigabanya. Arabwiye ati mu buryo bungana. Arabwiye ati ikibazo ni ukwibaza kuki abantu bakomeje kubigenza batyo. Nuko hano dukomeje kwitwara mu buryo bubabaza abandi ubangamiye ibintu by'igihugu kandi buheza abandi. Yego eh niko yavuze ariko mu minsi yashize ubwo ndi kugira ngo ndebe ko yego hari inkuru ejo bundi nari nabonye iva udufashe tubone screenshot y'icyo kinyamakuru. Iyi nkuru yavugaga ko abadepite ngo bamaze amezi abiri badahembwa ikindi ngo miliyoni nakoba bamba barire ni ibihumbi bitanu ngo by'idolari babahemba n'ubusa nibagerageze bazamura umushahara. Bahe babane abadepite bahe muri Kongo bingahe? Ibihumbi bitanu. Ibyo ntago urashaka gusuzugura umudepite wa Kongo bitanu nta nubwo yajya muri session ngo yicare ari byo ngibyo bahembwa 21 y'amadolari ku kwezi kandi bashaka kongera bongeza. Urakomeje se eh ubona nabonye nkuri ivuga ko bashaka 30,000 ubwo nyine bafa kuri 30 bashaka 30,000 na nuko kuri 21 by'idolari bajya kuri 30 baravuga bati ubuzima bw'ikinshasa burahenze iki gihugu ni kinini reba ikintu kingana turabakire muduhereze ku mafaranga rero 5 by'idolari bibonye he ntago babikorera na ikinyamakuru CDCD niko umudepite bavuganaga niko yavugaga arabeshya eh arabeshya wenda nyo mwana w'umudepite wo mu ntara kandi nawe ntiyayemera koko bari bagira yari ari wo muntara bari bagira abadepite wo muntara nyine uyu nguyu wavugaga yari wo muntara ubugiye nasa ni parlement provincial ariko marisha ubigereranya ni nk'ishinga mateka ubugiye ugiye kugereranya ngo ugereranya twumve ngiye kugereranya ninaha nasa ibyo ibyo bizanye gwe umushahara yabo se nizwi ngiye ndimo ndagendera kuri uri uvuga ko basahura Kongo no bikageraho umudepite nayiguhaye dufashe tore no uheruka mu ishuri ry'igifaransa nanye eh kuri ku Imana niri ati tres ubona iwaye kanze ndebe ndibo kwireba baravuga byatangaje ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane n'uwitwa Godempoy watowe ku rwego rwa Kinshasa no mu depute wa Kinshasa ariko buri ya mu matora y'igihugu yewe nibyo ni kwa kuri aravuga ngo ahagarariye intara ira indique que les députés nationaux touchent moins de 5 300 dollars urumva ngo ngono 33,000 dolari kumupaje sirilatoire bagombye kuba yangaya ariyo bahabwa yarahepfo mu magambo y'ibwite y'ibyo avuga aravuga ngo mu depute wa Kongo ngafata amadolari 5,300 ngo bitandukanye n'ibyo abantu biga bakwirakwiza urumva nawe nibyo wafashe ibyo bakwira none katavuze 21 y'amadolari nkuza nibyo bakwirakwiza bakwira ngo uyu yaravugaga avugaga abarashonje iki kiri mu nyamakuru byemerwa izi ni za Muteteri zinaha va kuri Muteteri ahubwo uyu nguyu arimo kuyobya abantu kugira ngo abayobya se ngo bigende gute kubera iki we yavuze hagati ya 33 kandi bavuga 21 nuko uvuga ko bwari yo bifuza
ayahe ari ya 33 ye niyo bifuza ariko baba ibihumbi bitanu wahava kuri bitanu ukaje kwifuza 33 naho dukoresha imibare yo wahava kuri bitanu 300 ukifuza 33 yaba ari karikire nkarikirabure ni imana ubibwite kubwira ngo gitekereza niyo gibanze gitekereza proportionally eh biracyavamo mutima yemwe bacuruzi mwari muziki ubucuruzi bwanyu bgaba viramo gutsindira ibihembo bishimi